Ahangana bikore bucece, ugende umukore. Uragenda njyewe nese uko ungana, reba ukuntu ungana, ariko urebe nawe ukuntu ungana. Urabona njye nawe uwagenda bucece nde? Kubera wowe unanutse urabishobora. Njye nje kumva ibyo boss ari kuvugira kuri telefone. Yego, uzumbwire. Nambona. Ntabwo ari bukubone. Nese ubundi Niyo yakubona bahita umubwira ati: "Mabuja yarantumye, arajya kuri butike." Ntumye iki? Ariko mabuja. Nabura nagutumye iki? Umubwire ko ari umugati. Nabura nagutumye iki? Ngaho impa amafaranga y'umugati. Kanyamadebe. Ubwo ndumva iki? Genda wumve ibyo ngutumye, wumvirize boss wawe. Oya, ibivanye ko ari Si ubundi ibivanye ko ari boss, ariko kumviriza Ubundi njye mabuja njye nkoresha ibintu. Sinjye nyokobuja, kuki ubundi wirirwa umbaza amagambo menshi? Nyokobuja, wabonye umuntu ukorana n'umunyamabuja akiga amusubirishamo? Reba igihe wahereye unsubirishamo. Mabuja nyine ntabwo ari ukubasuzugura mwese, uba ariwe na boss kandi Niba boss. atari ukunsuzugura, nakagombye kuvuga amagambo arenze 10 uri ukiri kunsubirishamo. Umaze Ningo kuvuga wakabaye kwita ugenda. Mabuja njye uri kumbwira ngo njye Nese uri kumviriza kurira? boss. Kugutuma n'ukurira. Ntabwo nguhemba. Ngaho. Yes, sawa, ndakwirukana. Uzi Oya. Ngaho genda. Ariko mu mabuja, ibibazo uri kunshiramo ngo njye We, ntabwo ari ibibazo. Genda, nuza umbwire kandi umbwire inkuru nziza. Alo. Okay, waba yihanganyeho nk'iminota itarenze 2, ndaba nkugezeho rwose, ntugire ikibazo. Oya, humura, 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 wigira ikibazo. Reka nze ndihuta cyane. Sawa. Turarigende. Muto, wahageze se? Wantindije nawe. Ah, Rero. Nta kundi nyine, ihangane. Ariko wantindije. Wari umeze neza ariko? Umeze neza. Nameze neza byombi. Kameze neza. Sha, urihangana. Uzi ko wantindije. Bari muri ya stress z'uriya mugore, ewa. Uriya mugore Suriya we arambangamiye cyane rwose. aba stress mu bijyanye n'iki? Tugire bane ibyo bya stress biva aho ngaho, nanjye biba None se, bimbangamiye. dukora iki rero sasa? Dukora iki? Nyine dukora iki? Mwirukane nyine, tayari imipango yacu nyine twikomereze ibyo bya stress byo Mwirukana kuza rero. kugira ngo stress. Nubwo nibyo nari ndimo ndi Nibyo wari urimo kumwihariza. kumwirukana, kumwirukana. Shaka kumwirukana akamvira mu rugo akagenda. Agomba kugenda nyine. Ahubwo dore ikibazo, nimwirukana ntagende, uragenda. Aragenda, ariko se aranga kugenda yitwaje iki? Icya mbere ntimwasezeranye, icya kabiri nta mwana ahafite ngo aravuga ngo ibiki n'ibiki, ngo migabane y'umwana. Aranga kugenda se yitwaje iki? Ariko yanze no kugenda n'umuntu yanareba n'ukuntu amugenza, akamukwakwanyiriza, akamworohereza, akamuroga akava mu nzira. Ukabuza ubwoba akaba Asha, umuntu yamukwakwanya akamukura mu nzira, n'ubundi ntabyara nta kamaro ke. Umuntu yamukwakwanya mana akareba ukuntu wabigoronzora, ibintu bikajya mu buryo. None akantu ko kwica kajemo. Ah, ariko se bite? None niyanga kugenda? Reka nkwereke rero, none se buriya yanze kugenda, nta kuntu ahubwo twe twakwigenga. Tukamusiga. Tukamusigira muri kiriya kizu cya Hey, iranzu ntabwo twayimuha. Uri kumusigira iranzu se ngo kubera ko ngo wamukuye iki? Gusetsa. Wowe wifata umusigire iriya nzu, musazanemo ikindi kigabo. Reka reka, agomba kuhava ku cyiza no ku kibi. Wowe genda ubwirukane, niyanga kuhava umbwire dukore plan B, kandi nayikubwiye ni uko nguko, kandi bikagenda neza. Nkwereke. Nta n'impamvu yo kutujagara. Nari ntaramukubita, urumva? Uyu wari urayo atari wanamunoba. Uretse kumutuka gusa, noneho uyu munsi baranamworoheye. Ngiye gushaka n'inkoni, ndataha. Nushaka kubwira None nyikuzanire. ndataha mfite inkoni. Ahubwo genda ushyiramo agakoni. Genda Atinya ushyiramo inkoni. Ahubwo genda ushyiramo agakoni. Noneho ubundi icyo ugende kikaragenda. usoze di aragenda. Ubwo rero gahunda niyo ngiyo. Niyanga kugenda ku neza, turashaka ubundi buryo. Aho yaragenda. Sibyo? Wowe utaye washyizemo agakoni wariye amavubi koko, vuga ati sinkusha, aragenda. Yakoze ko aragenda ko mbizi. Akantu kawe. Aragenda abandi. Twere Ahubwo wowe gutinda ahubwo. genda unoze Reka di. twere gutinda. Nanjye mba Subire mu rugo, ahubwo mushyire ku rutoto, mushyire ku rutoto. Agomba kuhava. Biragira. Kuko n'ubundi ni uwo gukonsoma gusa, nta kindi kintu ari Amaze igize kwigisha sha. ntacyo. Reka turekane rero. Fatira. Umva, genda ubyiteho Ndaza rero. kukubwira uko Umva, nabigenje. mukanya nizera ko uraza Nta kuba. kibazo rwose, ndakubwira. Umva, sawa, ntari. Mabuja. Bayiki. Yari kumwe nyine. Bose yavuganye n'Umutoni ngo bagende bahuriye hariya hepfo. Hariya hepfo. None Mutoni? Ngo nyine ibintu byose bavugaga nabyumvaga. Yamadeni. Nuke ntacyo uzi mutari kunyizera ugire ugenda hariya. Ndabizi ujya uvuga ibintu byose kandi ukavuga n'ibitakureba n'ibitari ngombwa. Ibintu uri kumbwira koko nibyo? Kujya kumbwa yuko mvuga n'ibintu bitari ngombwa ngaho ubwo ngasa. Se kuri umukozi wo mu rugo ibindi biba bikureba? Ntabwo akumabujute mitangire kunyerekana, ntabwo ari untumye ngo nijye kuri umuntu bagiye kuvuga. Okay, nta kibazo, mwayicecekere turagenda tumenya amakuru uko bwije n'uko Ahubwo se kutari kumbaza ibintu, ariko kumva nanashuhiranye ndashaka no kumva ibintu. Uzi ibintu barimo ubwo mabuja ibintu bavugaga byo ndabikubwira ubyumve. Nyine umpayeho nka sengisa mabuja kuko ni inkuru yari itinakwirukanisha aha ngaha. Nava muri uru rugo? Ngo bava he nkajya hano? Oya, ahubwo uzi umupangu, umva nyine nkubwire, uzi umupangu bifitiye Mutoni na Alex yenda kubana. Ngo nyine umva uru rugo ugiye no kuvamo. Uzi ko numvishe Mutoni na Alex bari gupanga yuko bose ahita kwirukana, urumva azane Mutoni nkaba ari we Mutoni? Uriya nzi? Nese amahuje ikibazo kiri ntujije. Isi ntabwo yakemura uriya mukobwa umeze kuriya. Nta kibazo. Ugira akanga umugore mwiza nanjye agakunda nde? Umva nyine umupangu bafite Mutoni na boss yenda kuza kubana aha ngaha. Bakabana muri uru rugo? Njye nkajya hehe? Umva iyo urajya se njye mpabuje ahubwo njye ndahazi. Nta muntu wemerewe kunkura muri uru rugo, nibwo natasezeranye nawe sinemerewe kuva hano. Ntabwo ni boss ariko. Nese nk'ibyo babikuye hehe? Nyinga mubangambara nawe buri mu bamufatanyije akazi. Dore mabuje dore ikintu gipfa urambwiye ngo kandi nanjye kwanga kujya kubumva ariko dore ndi kuvura uko mbwa ngo mbikuye ntabwo ari. None se nk'ibyo ngibyo basi vuga werurumbi. Umva ibintu rero bari gupanga. Yes, nibyo mba nshaka. Kubera ko ngo we na boss nyine ntabwo nyine ngo mwabyaye. Ubwo rero ngo ngagiye kwirukana ngo ngazane Mutoni. Umva noneho ikintu kibaje kirimo ngo niwanga kugenda uzagenda ku nabi. Ku nabi se gute? Wowe iki? Ku nabi gute? Kuba natabyara nibyo byatuma mva muri uru rugo. None se abantu bose numvishe uretse nuko ibyo ariko wareka nkakuga ibyo numvishe ibyo kurajya kubyibaza mu nzu mabuja. Umva urumva numvishe noneho ari kuvuga ngo mu Mutoni ngo niwanga kugenda bashobora no kuzakuroga cyangwa ugapfa. Napfa. Chance. Akaba ari ibyo noneho nimba ari bazaruka. Ako mama Kanyamate. Mabuja ibintu ntabwo kubwira. None se ujya mu gihe? Ahubwo mabuja ngiye kugira inama rero y'abakozi bo mu rugo. Ngaho mbwira numve ibyo bitekerezo byawe. Sabite. Meze bite se? Sawa neza. Ndakubona. Nanjye meze neza nyine ni kwa meze neza uri aho ngaho. Nanjye byacanze nawe uri aho ngaho. Igucanga gute se kandi? Umva nyine. Kuri Alex. Niho dusoze ya deal. Tuyisoze pe abarya ibimbuto. Abarya ibimbuto koko ziri heza ngo tuzirye. Ese ni ngombwa ko zirya none aha ngaha izo twagiye turya se burazibagiwe. Inda ndi kujya kuyegeka ku bandi ariko izo mbuto zifite ngo njye nzirya. Ibyo oya wikura ukura. Okay, ntaribe ngaho reka dukomeze reka twikomereze twinogereze deal. Nta kundi nyine. Nyine njyewe Alex yibujije ko nyine umugore agomba kugenda akamwirukana hanyuma njyewe ajyayo tugahita twibanira. Ngaho yamwira ahubwo se ubu ngubu basi njyewe mushyizemo politike ahubwo ni niyanga no kugenda umva ngiye twanamukwakwanya datukareba n'ukuntu umuntu yabigira. Oya namwe namwirukana agende gisuriya oya uriya se nuwo kumara icyo ubundi ndetse urega wewe hari ibyo ushoboye wadashoboye urumva we nuwo kurya gusa urumva maze kumbe wowe ubasha kubika we kubika ntabyo abashije. Wabwo se wabika ibyo batago wanasanga nta n'ibyo bamuhaye ariko ibyo ngibyo ntabwo bindeba. Ndavuga wasanga ndazi umugabo we ko atamumuteye ari kumubyara atanyina nuko ntabimubwira njye mfite ibyanjye nishakira ariko nta wamenya. Oya namwirukana ariko warabibashije. Ibyo ngibyo nta nubwo bindeba kwanza. Icya mbere nuko intsinzi yanjye njyewe ntabanyigezeho byarakorwa. Oya nibyo ahubwo se ahubwo reka nkubwire. Nibyo byarakorwa. Nyine nkubwire. Ese ubundi wayivanye, wayikuyemo? Mvanamo iki? Inda. Nuko se ubona kuba Erega wamurera none byakunaniye oya, ngo umva ukuremo. nkubwire, Njyewe umva nkwemera. nkubwire, umva nkubwire. Nkora ibyaha bibiri njyewe. Uzabaze. None ubwo ntazakuvumbura? Nta bwenge ngira se njyewe? Ubu se Ntazakuvumbura. uri kuyireba hehe? Ubu uri kuyireba? Oya, ntabwo iri kugaragara, ariko azahita abimenya, hari igihe ahita abimenya. None ubwo abimenye wabigenza Iri se ni ishu nikora cyangwa ni idegede? Uzamucubya mu buryo buri tekinike, ndabwo ndi kubyumva, ariko nyine icyiza ni uko ayikuramo kugira ngo Ibyo byo kwikuramo ntiwongere no kubivuga. Uzi ukuntu umugabo ababazwa n'ukuntu umugore amwegekaho inda itariye? Uzi iyo abivumbuye? Noneho Mawe. umuntu w'umusore nkawe agashimishwa n'uko atera inda bakayikuramo. Ntacyo mundekereremo neza, n'ubundi ariko azajya amugaburira nigaramiye. Uzibeshye unatungutse n'amazuru. Ahubwo ikibazo Uzibeshye unatungutse n'amazuru ngo uje kureba iki? Tubyumvikana, tunabisezerane. Utazipampa ngo uraje, ngo uje kureba umwana, tuzajya duhurira mu nzira nk'abandi. Nk'abandi nyine, kamubaza, ariko reka nkubaze. Baza. Wankozeho rimwe na rizima nyine, byarabaye. N'igihe azajya wenda aba yarabyaye, ubwo duhuye ntiwanyereka umwana tukanigirira se wowe? Mukagira iki? Ibijyanye n'iki? Mukagira ibijyanye n'iki? Cyangwa rimwe ujya ucishamo nirase rimwe usange se Nirase he? w'umwana. Musange he? Ko byamunaniye, ko byaba byaramunaniye kumwitaho, namusanze he? Okay, narebe ngaho musange. Cya mbere ni uko nyine iyo Abagabo deal igiye kugenda neza. Abagabo Ntarebe. Ahubwo icya mbere si uko uzaba umeze, si uko ugomba kuba umeze neza. Nzaba nta soni no gukomeza wivuga ngo Oya, mva wowe. Umuntu w'umugabo nkawe washimishwa nuko atera inda. Aya, wawe, ibyo ngibyo. Wakubona mu mashati. Ayo nama tukira ngo wowe hubanuzamo, sibyo? Vanamo. Vanuzamo iki? Vanamo ubundi. Vana ayo maso yawe, mvana amaso iki? Yampaye inka, si ngaho nibere aho nigaramiye ndetse ubundi. Vanuzemo. None Nta se soni. wowe uri gushaka kugenda kumushyira ngo arere avunike iki? Ko byakunaniye, umuntu w'umusore ungana nawe? Si ngaho nigaramiye se? Ubundi se haba umugabo hari uwababazwa no kubona yarateye inda undi mugabo ari kurera? Nawe byababaza. Arere nyine, arere. Ahubwo se ninde byashimishije? Maze umwana nakura n'ubundi barajya bamubwira ati: "Dore so, anyisangire." Ubwo niwe muzaba mubona. Mbese uzi ngo Ubwo niwe muzamubona kubyo azamubwira ngo dore se. Anyisangire, nta n'udukwe, nta na kigozi namuguriye, sawa nyine, ahubwo Ibyo nibyo nyine. bigushimishije? Oya, none se nyine erega po Mbaye ibi haryoheye umugabo. bisangiwe. Ahubwo na nyuma urajya mu nyenda nk'umwana yarakuze, uze tugireho bomo bomo rimwe kabiri wigendeze. N'ubu wagwaye aba yaraguhaye cy'umwana se nkawe. Iyo ngeze. Cy'uba umuntu mukuru ariko. Iyo ngeze. Nyine. Yego. Wahunze hakiri kare. Nkajya hehe nyine? Ngongera inama yaho nenda kujya, ndahita ngenda. Harya mabuja ngo ntabyo ufite. Iki? Umva nyine mubwire ahantu urajya, mabuja. Dore ni ukuri kandi, mabuja, Ngaho mbwira. uzaruvamo Ndi nabi. kukumva, ngaho mbwira. Mabuja, ubu wakongeye ukareba n'ahandi hantu wigira. Nkajya hehe nyine? Barakuroga, mabuja. Iyi nzu se nayisigira nde? Ukahise nese hariwe na boss ahantu njye nakoze. Ngaho ngira inama. Njye inama ndi kuguha ni yindi, mabuja, ntabwo yahindutse, mabuja. Ibi njye ibipangu numvishe bifite ni mibi kandi, mabuja, sinshaka kukubona uri umurambo twarabanye uri muzima. Nkapfa? Ngo akaba ari njye upfa? None niba ari njye baza, mabuja, Mutoni na Alex bakutuye ngo ntibyara, ngo nanga kuva muri ubwo ku neza. Icya mbere cyo, wowe na boss ntimwasezeranye, ngo nanga kuva muri ubwo neza. Rero uravamo nabi, ushobora no kuva muri uwo murambo barashyinguye, mabuja. Rero nushaka urugo uba uruhunze, ni ukuri nese kuri kundeba nk'ugiye kurira. Nyine nta kibazo, ukanumva inama uri kungira, okay. Ariko ikindi, ibintu byose bizakuba utazavuga ngo ni Samu Kanyamadeni ngo angire inama. Mabuja, njye niko mbyumva, ndi kumva ibi bintu washaka wabikubukamo nyine, mabuja. Cyangwa nyine urebe ukuntu ufata utwenda twawe udupakiye duke, urumva, uba hafi gake utanze agahenge, nanjye makuru nzajya nyaguha. Ariko ibintu byo kuguma hano, Alex na Mutoni ibipangu byinshi bafite, mabuja. Ariko Mutoni, ubundi Mutoni shyashya, ubundi kimeze ute? Nta n'uwonzi. Kimeze nka Mutoni. Kimeze nka Mutoni ikinyabaro, yego. Mabuja, ibyo nkubwiye nimba nta kintu na kimwe wumvishe kakubeho, njye no muri akazi kanjye ndagafite. Iyo urakoze nyine, kanumva inama uri kungira, kambitekerezeho neza, ngiye mu nzu mbitekerezeho neza. Ntawe bitekerezaho ndetse ni ngombwa ngo batekereze baryamye, bicaye. Baryamye si bande? Mabuja, ibizakubaho. Iyi ngore kambikore. Reka. Ngo ceceka, ceceka, mbikore. Oya, utakora ibintu ukavuga ngo ni njye wakoresha. Uva mbanza Nyine nkubwire. reka nzinge Ijambo rya ibikoresho. nyuma ni ugiye he? Ahantu urajya ho uranazi, ariko mva mbwire ijambo rya nyuma niri mabuja. Inama ni kugira nkurikije ibintu niyumviye. Fata ibintu byawe mabuja, cyangwa reka nufate ibintu byawe uhunge, cyangwa se Alex ujye no kumureka. Alex se nta jambo mfite. Iyo umugore utarasezeranye ntabwo wemerewe kujya Aceceka nyine. kurega. Nta jambo ufite, birakuriye.